Umukecuru witwa Nyirahabimana Maria uri mu kigero cy'imyaka 61 y'amavuko avuga ko ngo yaterejwe inzu ye cyamunara ku karengane. None hashize icyumweru uyu mukecuru arara hanze akavuga ko ngo azahava ari uko inzego z'ubutabera zimurenganuye. Ahagana saa mbiri za ninjoro umunyamakuru wa BTN TV yagiye mu mudugudu wa Nyarucyamo ya kabiri aho Nyirahabimana Maria acumbitse mu gashitingi wo yirarira hanze n'amatungo ye magufi. Uyu mukecuru avuga ko ngo kugira ngo aterezwe cyamunara intandaro ye ngo yaturutse ku mugabo we atigeze basezerana byemewe n'amategeko witwa Kayitare Deo Galatias kuko ngo babyaranye abana batatu nyamara ngo babiri batoya muri bo baza kwitaba Imana haza gusigara umwe kwa cyatangiye ni umugabo twabyaranye abana twa Kayitare Deo Galatias noneho babana bonye urugo rumaze gukomera aragirukana abana ndagenda ndabicarana iwacu ndabarera byenyine ariko igihe kiza kugera bakuze ndababuzanira abahugunani maze kubaho munani wa munani barawundagiza kumubyeyi wabo wabareze w'igihe bazawukenderera zawubasubiza. Nyuma ariko ngo uyu mubyeyi yaje gutandukana n'uyu mugabo kubera ko ngo babanaga mu buryo butemewe n'amategeko. Nyamara avuga ko ngo yemeye guha abana umunani babyaranye ubarimo na Habimana Emmanuel waguye mu gihugu cya Uganda aho yakorera. Avuga ko ngo yaje kujya kugurisha isambu kugira ngo abashe kubona amafaranga yo kujya gushyingura uyu mwana baga mu gihugu cya Uganda. Agarutse umugabo witwa Kayitarenga atangira kumurega mu bunzi ndetse no mu rukiko rw'ibanze ngo yitwaje kuyunya kwigendera apfuye hari umwana asize ngo bityo ko agomba kuzungura umunani se yasize. Nyamara uyu mukecuru avuga ko ngo Habimana yapfuye ari ingaragu uyu mwana ngo ari kumwitirira ari baringa kuko ngo atigeze agaragara no mu rubanza baburana. Nyamara ngo umwanzuro w'urubanza wasohotse uvuga ko ngo uyu mukecuru atsinzwe kandi ngo agomba gusubiza amafaranga umugabo witwa Kayitare yagurishije iyi sambu. Nyamara uyu mukecuru anagaragaza ko ngo mbere yuko aterezwa cyamunara yabanje kwandikira urwego rw'umuvunyi rumusubiza ko ngo agomba kwandikira urukiko rwisumbuye rwa Muhanga. Arabikora ariko ntiyahabwa igisubizo. Noneho aba bana ni babiri umwe aza gupfa witwa Habimana Emmanuel yaguye mu gihugu cya Uganda. Noneho biba ngombwa ko ngurisha ka karima ngo mbone itike njye gushyingura dore ko se Kayitare yari amaze kuntererana yanze ko tujya gushyingura umwana wacu kandi uwo murima nkugurisha n'ubundi wari uri mu maboko yanjye ngo namugurishirije umunani w'umwana. Noneho abuzi rero b'umurenge nihuse uko barukijije bananirwa kujya ku cyatubyo murimo ugurishwa ahubwo ntungurwa no kumva bavuga ngo uwo murima wambuwe piyo wawuguze ngo ujye mu maboko ya Kayitare ngo awuragirire umwana wasizwe na Habimana Emmanuel kandi uwo mwana utazwi utazi naho azaza aturuka ngo igihe azazira cyose ngo uwo munani wazawumo najuririye nyine n'urukiko rwa Ruhango rukora Busasamana na rwo rukemeza ngo uwo umwanzuro w'abunzi uhawe agaciro mu ngingo zawo zose bigaragare ko ikibazo cyanjye kitigeze gisuzumwa ahubwo bagendeye ku by'abunzi kandi namaze no kumenya ko abunzi badafite uburenganzira bwo kwemeza umwana nandikiye urwego rw'umuvunyi washubije ko niba afite ibimenyetso byerekana ko uwo mwana wacu Habimana Emmanuel ntaho yabyaye koko nta hantu afite umwana ngomba gutanga ibimenyetso bigaragara ko uwo mwana wacu yapfuye atabyaye. Ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV ku munongo wa telefone avugisha umuyobozi w'akarere ka Muhanga Kayitare Jacqueline maze avuga ku kibazo cyo gutereza cyamunara imitungo y'uyu mukecuru batari bakizi cyane ko ngo yaburaniye mu karere ka Ruhango. Gusa uyu muyobozi avuga ko ngo iyo urubanza rumaze gusomwa hagatezwa kashe mu ruza urubanza ruba rwabaye itegeko kandi ngo ibikuye muri uyu mwanzuro bikwiye kubahirizwa. Urumva inkuru nayo yibwiwe na Elise ubanza rwabereye mu Ruhango ntago twarumenye byageze Muhanga ari uko bigeze mu cyamunara ndetse na executive w'umurenge nza kumutasinga najya yajya kumutura tuvuga ngo natuzanire dokima tuzirebe twavuga ko yandikiye ngo urukiko rw'ibanze afite n'izindi nyandiko yandikiye inzego zinyuranye cyane cyane zo muri Ruhango ndababwira ngo anzanire izo nyandiko tuzisome tuzirebe tumenye urwego twagira icyo tubaza kuri dosiye. Ariko nanjye nifuza gusoma dokimaze kugira ngo tumugire inama ishingiye ku byabaye ariko turebe niba hari amategeko atarubahirijwe
tumenye icyo tumufasha mu by'ukuri. Mukecuru Nyirabigirimana Maria usibye kurara hanze ni nahatekera akafata ifunguro rya saa sita ndetse n'irya ninjoro. Ibi biteye impungenge ku bayobozi baramutse badafashe umwanzuro kwa mukura ngo bamushakiraho kuba, kuko uyu mukecuru ashobora kuhandura indwara iterwa n'imbeho ya ninjoro ndetse n'izuba ryo muri iyi mpeshyi, cyangwa se abagizi banabi bakahamwicira. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samson, ahanini mu mudugudu wa Nyarucyamu ya kabiri, ndi mu murenge wa Nyamabuye mu karere ka Muhanga, ndi mu ntara Ni bamwe mu babyeyi batuye mu murenge wa Gisozi ndetse n'uwa Gatsata kuri ubu barimo kurira yo kwarika ngo bitewe n'ikibazo cy'ubwiyongere bw'abana boga mu mugezi wa Nyabugogo. Uyu mugezi ukabugabanya umurenge wa Gisozi ndetse n'umurenge wo mu Gatsata, yose akaba ari imirenge yo mu karere ka Gasabo. Aha aba babyeyi bavuga ko usibye izi mbogamizi bagaragaza, ngo hari n'umwana uherutse kwatakariza ubuzima. Yabangamye cyane rwose, kuko abana usanga buri munsi banyura ahangaha ari benshi biruka. Hari abana bafite imyaka 15, abafite imyaka 10, abafite imyaka 5, ubwo ugasanga mbese ni uruja n'uruza rw'abana bajya kwiduka. Bwa mbere hari kubura umwana nyine ngo ibi byabaye akaba yahaburira ubuzima bwe. Icya kabiri ni uko abana bahagirira urugomo ku buryo ushaka umwana watuma tumubona bagiye kwiduma. Ubwo rero ni ikibazo nyine, ni ikibazo ku babyeyi. Biduteye impungenge nyine gutya baba bari kuhoga bakagwamo, natwe nyine bidutera ikibazo. Ingaruka ziratubangamiye. Twifuza ko twabona abadufasha nyine nk'inzego z'umutekano bakagira abo bashyiraho bajya babuza abana kujya kwidumba mwari ya mazi. Turasaba ubufasha kuko baduha abantu bazajya bahacunga kugira ngo abana ntibazongere kujya kogamo. Tuganira n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisozi ku murongo wa telefone, Madamu Musasa Ngoyi Providence, yagize icyo asaba ababyeyi mu rwego rwo kwirinda impfu za hato na hato zituruka kuri uyu mugezi wa Nyabugogo biturutse ku bana bajya kuhogera. Byo koko dufite abana bamwe na bamwe bajya koga ku migezi itandukanye. Hari no mu minsi ishize wahatakarije ubuzima yagiye koga ariko amazi aramutwara. Rero ni ikibazo ariko gisaba ubufatanye cyane, mbese uruhare rw'ababyeyi akaba ari bwo rukenewe cyane. Abana bakagombye kuba bakinira mu ngo iwabo cyangwa hasigare ibuzi iwabo, ababyeyi bakagira uruhare rwo kurinda abana babo kujya koga ku migezi. Ariko n'uruhare rw'ubuyobozi no gukangurambaga ku baturage no kurinda umutekano wabo nk'uko abantu bakunda gukinira. Ariko cyane cyane turakangurira ababyeyi ko bagomba kwita ku nshingano zabo barinda abana ubuzererezi. Aha kandi yanagarutse muri iki gihe cy'ibiruhuko bitewe n'uko abana usanga bakwiye imishwaro, dore ko hari abirwa mu gakiriro ka Gisozi birwa bakora ibyitwa nko gusyaga, icyo abaturage bagaragaza nk'imbogamizi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gisozi yagarutse ku ngamba zafashwe mu rwego rwo kwirinda ubuzererezi bw'abana baje mu biruhuko. By'umwihariko nk'uko wari ubimbajije muri iki gihe cy'ibiruhuko, abana baje mu kiruhuko kuba ntacyo gukora kindi bafite, tugiye gutangiza gahunda zo kugira amahuriro y'abana muri ibi biruhuko byo muri buri mudugudu. Abana bazaba bafite aho bahurira kugira ngo bahabwe inyigisho zitandukanye, gukina imyidagaduro itandukanye. Turimo gukorana n'urubyiruko, inama y'igihugu y'urubyiruko, inzego z'abagore ndetse n'ubuyobozi bw'amatorero kugira ngo dufatanye uburyo dushaka bizajya bihuza abana muri iki kiruhuko kugira ngo birirwe bazerera bagana no kuri iyo migezi. Mu gihe ubuyobozi butangaje ibi, ababyeyi ndetse n'abafite imirimo itandukanye bahora bagirwa inama zo kurinda abana imirimo ivunanye nk'iyi, ndetse bakanasaba ko abana bahozwaho ijisho. Ababyeyi birengagije inshingano zo kwita ku bana babyaye bakaba babikurikiranwaho. BTN TV mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Tukiri hano hepfo gatoya hano amazi aturuka, ahubwo bakarenga bakayajyana nk'iryo iriya za kinyoni twebwe dutuye iruhande rwayo tukayabona. Aba ni bamwe mu baturage bo mu kagari ka Nzove mu murenge wa Kanyinya ho mu karere ka Nyarugenge bagaragaza imbogamizi ku ibura ry'amazi meza y'imiyoboro ya Wasake, aho bavoma amazi y'igishanga, ibintu bavuga ko bibagiraho ingaruka ku buzima bwabo. Bo ikibazo cy'amazi aha hari ibigega byinshi cyane utanabara.
kandi soko nayo iva hano hano muri uyu mudugudu ariko nta namazi na make ya kuvomeyo epfiri yahibigega biri twaragowe ku mazi nizo nzoka zose ziraza ebana amafaranga iki yo kugura amazi kandi kaye akabura ugasanga abana rimwe na rimwe baraburaye kubera batafite amazi tugira gahenge mu gihe cy'itumba ariko mu mpeshyi ni ibibazo bigoye abana bakabura rawari ibaze kuba wabona ibyo uteka kubera ikibazo cy'amazi abana bakabura ido na amafaranga 200 geza hangaha ni ikibazo ni ikibazo kandi ukubibona numwandu nganurya nta mazi tugira ina cyose cy'amazi cyo gite none ijara kare amazi nyiguri ibicari 200 umuntu ayizanye ku igare ni 200 nkoresha amabidani ni 800 ku munsi njye muri rahandi ibi bigega bijye muri rahandi amazi tugira ava hara kuri wasake cyangwa turatura ibigega ni bitatu muri no mudugudu ariko nta mazi tugira amazi aba yigendeye hehe uyu mudugudu rero nta buzima dufite ndakubwiye nkoresha ibicari 800 ku munsi cyo amazi nyine ni ikibazo kiremereye cyane nange ntuye kuri kano gasozi kano hakurya ariko kugira ngo tubone amazi ni ibintu biba bigoranye nyine ikibazo ingaruka zitugiraho hari igihe ubura amazi yo kunywa ugasanga umwandu uraje kubera ikibazo cy'amazi uragurira jerekani ya 200 nta nakazi umuntu aba afite ko gushaka ayo mafaranga yo kuyigura ugasanga ni ibibazo bituremereye cyane bakomeza basaba ko iki kibazo cyahabwa umurongo hakaboneka amazi aha mu Nzove ubwo rero mutuvuganiye rwose mukadukorera ubuvugizi bakaduha amazi mwaba mutugiriye neza so kiri hano hepfo gato yahana amazi aturuka ahubwo bakarenga bakayajyana nk'iryo iriya za kinyoni twebwe dutuye iruhande rwayo tukayabona ku murongo wa telefone twagerageje kuvugisha inzego z'abazaha iki kibazo umurongo tuvugisha umuyobozi w'umurenge wa Kanyinya wa Nyirigira Clarisse umunyabagashingwa bikorwa tumuha n'ubutumwa bugufi ntiyabusubiza tugerageza no kuvugisha uhagariye wasake mu karere ka Nyarugenge nawe ntiyitaba telefone ye ngendanwa ikibazo cy'ibura ry'amazi aha mu Nzove si ubwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru icyifuzo cyabo bahora basaba inzego zose zirebwa n'iki kibazo kuba cyahabwa umurongo ubwo baza agira icyo badutangariza kuri iki kibazo tuzabigaruka amakuru yacu ata Jean-Vie Kamanzi PTN TV mu mujyi wa Kigali.